Washington YZ urabura gukora ukavuga eye ukarusha radiyo ariko wanze kuvugwa yaheze mu nda ya mama we kandi uwanga amazimwe abantu bahabona amagambo yawe niyo gutera ibibazo byawe wihe kumenya ibyanjye ushidutse nawe utazi ibyawe je sais que je dis la vérité mon cher je ne me trompe pas quoi que tu fasses Seigneur viens m'abandonner. You like to talk, you like to struggle for work. Uzanye amagambo museserere, uzanye ibikorwa umuhagatebe. You like to talk, you like to struggle for work. Uzanye amagambo museserere, uzanye ibikorwa umuhagatebe. You better be wise to make sense, 'cause nothing I see I'm no stress. Yes way. Yeah. You got me for nothing but no sense. You better be wise to make sense, 'cause nothing I feel I'm no stress. Yeah. Oh yeah. Wise. Sinitaye kuba mvuga kuko ntacyo byangezaho. Ndeba sigaye umwe musingiye umwe ubuzungu ndabigenza yamusigaye umwe je n'umunye naho najye Yes way. ndebera kandi nuriya nari nijugunye nari ndarya mu nyuma kirawufashe kandi cya vitamine nicyo kibiteye nakwica harundu Basite mathématique je peux toi tiwe. nizi ngegera ngo ni imbesire Shato twashonje mwana we wabona girasire cyarya wenyine sha sinzara umuntu abariho ariko bunini muve muri ayo magambo dupanga operasiyo ryamba Yes way. zari twicire hano kwa hybride bari kubimena sha ewana tugomba gukora simonyorezi nta kuntu tutabisumonyora wana simonyora wana kwanza wowe mbesire ni wowe ugaragara nk'ururara uraducungira kuri gate ntihagire umuntu kwinjirana Yes way. ramaro wowe ugiye kugenda turiya dupeti tw'iwabo ugarika aho ngaho kadunda genda uduteshereze umutwe buriya bukobwa bw'iwabo ubuterete hakubujura burangiye Ugize mwisi. nanjye boro leta nyishitura boro turayiteruye papa wanjye Mbasha reka nze nkwereke pa byose utikota ndatereka byindi byose Reka nkumenesha. ngaho Ugize ngo gucunga sikari ngaba bari bayigenda nduri umuvuno nyine uraza dufatanye kwiba turacarukambura numva ukuntu turabigenza rero ngenge gufatanya na vitamine kwiba urumva wowe tayari hano kuri gate vuba vuba nawe twana ututunira nawe twana uhita nigwigirize wumvishe wibuka ko igikomye cyose sinyari vuba vuba mbere kwagiye bambwiye ngo ikiba cyose mbahe sinyari ubu nibarangiza kwiba koko ntabahaye sinyari sibaramitana Abantu ko dukubita inzugi nk'abajurara uretse ndaje imbere. Ugize ngo Yes way.
utangiye kunutsa ko hano bagira abana batatu twaba twabonye babiri wa gatatu zari he utumye byumva ntabwo uhitana ugize ngo njye nakubiwe wakubiwe se wakwijijishije usohotse hari hanze bakakubona ntabwo waba wishe gahunda mbese iratanze sinyali cyakureba ikibaye habaye ikimani simwamwe igikoma cyose senze kubabwira kamunyumvira igicucu naho niko twakubwa hano hanyuze umuntu wa mugabo we kirakoma cyose cyatubuze iyi misiyo aribwo tubwira urumva neza urinjira muno gusa yabaye iki ngo akibonye umuntu yamvira kandi nimbesere koko umva pagira vuba vuba muri mufuka wako niyo tugomba kubipfukira heza nicyo mbese rero ryatanze sinyali iruka mvuga kandi jya kureba ndetse kandi habaye iki ntabwo zibibaye hano hejuru hanyuze inyoni wawe inyoni nayo twako inyoni se yadutwara iki mani yinjiye mu gipangu ngira kubwira ngo ndakutwigiriza niwongera kugura mani ikasije mu ni hacu umuntu ari kutubwira waruntu nari ugize ngo kitanyica cyane renza naje kujyamagarira ubusa we genze uzi ko Mukaritasi yarabonye inyoni hasi ayindi bo nta kintu wumva sinzi ikintu kinkozeho mani genda vitamine ni bwa bwoba bwawe nyamara hari ikintu kinkozeho akira tugende banguka tugende wa kicucu vitamine turotera bimare dushituye ugize ngo wera maro besire moka muri imari dushituye sha mana we ibi bintu mbonye nge wahangiho naho kwiruka dore ibintu cyaramira bagikoresha iki gipeti se twagitinya ikinyeri cy'isi uzi we gutinya sha Ninagusikia mnakubeni. Banyarwanda banyarwandakazi, waba wifuza wagufatira amashusho cyangwa se amafoto y'ubukwe, birthday, bridal shower, ukeneye amashusho y'urwibutso, uri umuhanzi ukeneye lyrics z'indirimbo yawe, Unico Group Company turahakubereye nonaha. Unico Group Company amashusho yacu ari mu bwoko bwa HD. Unico Group Company ku bindi bisobanuro hamagara nimero ziraho hasi.